finda sekibo Fred umusaza ukure wakataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200 mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali. Halo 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 musaza sekiko barafinda president ya president. Yego birumvikana birumvikana. Urakoze cyane kunyakira. Njyewe nitwa Maurice Dutsabe, ntuye muri Leta Amerika mu mujyi bita Madison mu state ya Wisconsin. Yego ni muri Amerika yenda yo mu majyaruguru mu gace k'iburasirazuba ndakeka North East. Yego yes. Kikine kubahamagara kwa ni nko kubasuhuza mbaganiriza nkunze kumva ku maradiyo Vurema. Nishimira ibintu muvuga, nishimiye n'ubutumwa mwagejeje kuri Gisovu Kibuye. No ntabwo mbizi niba runo munsi ariko nabwumvisha ubutumwa. Yego cyane, ni nziza cyane rwose. Bigaragara yuko rwose perezida rwose akorera abanyarwanda, atekereza abanyarwanda, kandi aricyo buri muntu wese yakifuje gutekereza ku gihugu cye. Natwe tuba turi hanze tuba tubitekereza rwose. Uko ubitekereza Vurema ni ibintu byiza cyane. Ikibazo ahubwo twibaza turavuga ngo ese bino bintu ntibigoye cyane kubikora? Ni ibintu byiza cyane rwose. Tubwire ukuntu Afurika izamurwa mukuru w'isi, u Rwanda ruzatera imbere cyane rukageraho amategeko yarwo akoreshwa muri Afurika. Ni ibintu byiza cyane ese no ku isi. Mpamvu nziza 200. Ikibazo nkunze kwibaza ndavuga ni bino bintu ko bihugu byacu kiri mu nzira y'amajyambere cyane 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 bizafata igihe kirekire cyane kugira ngo bigerweho, ntabwo ari kubibona. Murakoze cyane rwose. Igihe cyatambutse nicyo cyari kirekire, ariko mu gushyira mu bikorwa impamvu nziza nyinshi 200 mu Rwanda ni kimwe. Noneho kubyihutisha byubahirizwa abaruda bandeka nkarahira n'abatari abaruda ni cya kabiri. Icya gatatu, abantu bose bakagira umutekano mu karere, tugakuramo imipaka. Noneho u Rwanda rukaba umurwa mukuru muri Afurika, wa Afurika mu bihugu 55. Imipaka yose yavuyemo, birumvikana. Ibyo byajyana igihe gitoya nko guhumbya. Icyo tutenza ni ukurahira hano mu Rwanda kugira ngo dutangire kubishyira mu bikorwa. Ariko hirya no hino twamaze gushinga ubuyobozi n'abayobozi bihutisha iyo mirimo aho baherereye hose. Ubwo urumva namwe bitabagoye, namwe twazabashinga indi mirimo aho muherereye hose. Birumvikana. Umuntu akirukansa imirimo neza kandi n'ubuhanga n'ubushishozi n'ubunyangamugayo ryahamye. Birumvikana. Ibintu byose tugakoresha ubu ikoranabuhanga mu kwihutisha serivisi. Noneho Afurika tukaboneraho akaryo, nayo tukayigira umurwa mukuru wa w'isi. Ariko noneho nk'uko wabazaga ngo ntibyatinda ntibyagorana, ntabwo byaruhanya, kuko yukora ikintu cyumva ukimerita neza kandi ukimedita neza. Birumvikana. Ukiyumvamo kikurimo, ariyo politiki gutogoteramo, ari ibintu byawe atari ibintu by'ibyiganano, utigana ukora inganzi kurimo igupfupfunyukamo rwose. Ntuvuni kukoresha tekinike rwose, nta bibaraga bikenerwa. Noneho ku bushobozi bwo kubikora mu rwego rw'amafaranga n'ibindi bikoresho byose, birumvikana. Abantu bo bari tayari, namaze kubategura abashoramari b'abanyarwanda bari impande z'isi. Tushireho isoko ry'imari n'imigabane
noneho abantu bafatemo imigabane mu marosozi ni ukuvuga nimba ushoye miliyoni 10 uyagashora 200 undagashora 5 undagashora 20 bitewe n'ubungano y'ubwinshi watanze nono itu yakoresheje iyo yungutse n'ubundi za nyungu n'ubundi tuzigabura tuzigabanya abashoramari tukurikije ayo yashoye rosho ya yayo yashoye iyo percentage urumva ibyo byatuma abashoramari benshi bo mu Rwanda abanyarwanda bose babyitabira nabo muri East African Community nabo muri Afrika no ku rwego rw'isi ariko ku banyarwanda ubwo mwihariko niyo waba ufite igihumbi ugashiramo kuko ari isoko ry'imari n'imigabane nagegeneye abanyarwanda n'abandi bantu bose ariko buri munyarwanda rikamugirira umumaro n'akana gato ya kagashora imari kakazakura ari agashora mari n'imimari ye yaragwiriye birumvikana abo bose bantu bamaze kwegeranya ama miliyoni y'amadolari azakora ibyo ngibyo kandi igikorwa kiracyakomeje n'abanyamahanga bazabyitabira niyo mpamvu ubona ko abashoramari mu bihugu byose ntibakitabira ibyo ngibyo abo bose bahugiye mu kwitabira muri ruda kugira ngo gahunda zizagende neza rwose ntabwo bizatugora muhumure rwose nje nikoreyemo perezida nya perezida inganzo ni yanjye birumvikana ibyo nkora ndabimerita kandi birankwiriye kandi nanjye ndabikwiriye ni ukuvuga turambarana oya birumvikana rwose ibyo ukora urabikwiriye kandi nabyo biragukwiriye ugereranyije n'ibyo uvuga ibyo ukora akazi ukora ka buri munsi kagoranye mu gihugu kigoranye biragaragara yuko ufite stamina ufite intege nyinshi cyane zo kwitangira abanyarwanda ndetse no kubakorera ariyo mpamvu buri ukundwa n'abantu benshi cyane utabizi ariko najya mubwire yuko abantu twese turagukunda tukumvira turakumva cyane nkunda gukurikira cyane numva ibiganiro byose ukora rwose numva ari ibintu byiza cyane ariko uvuze akantu bita serivisi hano nibuka yuko wenda reka mubwire background yanjye gatoya ndi umunyarwanda ushoboze nk'uko ubyumva yego yego nabaye maze imyaka cumi nigera muri 13 hano muri Amerika nakoreye mu Rwanda navuyemo 2007 nibwo navuyemo nje hano muri Amerika kwiga ariko naje hano biba ngombwa ko matura mfite umuryango n'abana ariko ndi gukorera ibikorwa muri Afurika mbere muri rusange ndi gukorera ibikorwa mu Bugande ndi gukorera ibikorwa mu Rwanda ndetse no muri Zambia turimo twenda kuhatangira bimwe mu bikorwa dukora harimo kwegera abaturage cyane ndetse n'abaturage cyane b'abahinzi kuko twasanze ko igice kinini cy'u Rwanda 80% ari abahinzi borozi cyane cyane abahinzi ari impamvu twahisemo gutangira gutekereza imishinga igendeye ku buhinzi n'ubworozi ubwo njyewe na mugenzi wanjye ndi kumwe na mugenzi wanjye dukorana twatangiye ikintu navuga business izashyira isoko online market ifu ibiryo bizajya ku isoko online muri rusange ni ukuvuga ngo turagira ngo nkawe warafinda wibereye aho ngaho mu rugo iwawe uzajya ukanda kuri telefone cyangwa uhamagaye ubona imodoka cyangwa se moto iteye iwawe ikuzaniye ibiryo biri fresh imboga imbuto se inyama se ibintu nk'ibyo ngibyo niyo ambition yacu cyane mu guhuza isoko twabitangira dutangira korora ingurube cyane ubu turi mu bworozi bw'ingurube mu karere ka Sake ubwo niba watembereye mu karere ka Sake rimwe rwose uzadusure urebe n'ibyo dukora hanyuma twaguze ubutaka turi korora twatangiye gukora ibikorwa byinshi cyane dufite ingurube zigera mu 100 turiteganya kuzajya dusohora byibuze ku munsi ingurube zigera muri 30 ku munsi turi kubaka ibagiro twubatse ibiraro bihagije tamwe n'ibiki byose byo kugira ibikoresho byo kurya by'amatungo birahari ndetse no mu Bugande ni uko ibikorwa bikorerwa mu Bugande no mu Rwanda ni uko ariko ubuze serivisi ari nacyo kintu cyane nyamukuru nari naraguhamagariye mu rwego rwa poroje yawe y'ubukungu cyane ubibona ute ko serivisi ari ikibazo nkatwe dukora business turi hano muri Amerika biratugora cyane kugira ngo tubone abakozi icyo ni ikintu cya mbere
kubera iki kubera ko nta platform tugira yerekana abakozi kuko iyo turebye nk'abakozi dusanga abantu kumaza website online bashyiraho abakozi usanga bashyiraho abakozi bakomeye cyane ariko ukibagirwa ariko n'abakozi bo mu rugo abakozi abafundi n'abayede n'abakozi abantu bose n'abakozi bicize hano muri Amerika ako kazi kose bagahabarere cyane nk'iyo utundi tuzi twose ubibona ute kuri zino serivisi zitaboneka nkatwe nka kampani ukabona ugashaka umukozi ukamubura kandi hari abashomeri byitwa ngo ku kigero kinini cyane muri Afurika ikindi ku bijyanye n'izi serivisi nanone zitinda zihombya cyane cyane abashoramari nkatwe kuko ibyo wateganyije usanga byikubyemo igihe wateganyije ahanini ku inshuro eshatu cyangwa enye gukora ibintu kubera serivisi zitihuta ese iyi politike wavuze ko uzazana politike yihuse tekinoloji ni iki kandi mu bisabwa kugira ngo ibintu byose ibyo bintu byose bigerweho ubukungu bugerweho habamo icyo bita infrastructure icyo bita koroshya akazi urugero nagwa nta kunwa ni nko kuba ikiro cy'ibishyimbo cyangwa ugishobora kugura wenda se igihumbi ugasanga i Kigali kigura nako ikiro cy'icyangwa ugukigura 800 ugasanga i Kigali kigura 800 wenda ni urugero aho hantu ya transport ya 800 niba agiyemo nagona ko tugifite ikibazo gikomeye cyane cya infrastructure cy'ubwikorezi bw'imbere mu gihugu gikomeye cyane gituma abaturage bahendwa haba mu bwikorezi bw'ibintu haba ndetse no muri transport z'abantu kubera yuko iyo tugeranyije iyo turebye dusanga mu bintu dukora bidutwara amafaranga izi serivisi zitinda ndetse n'izi transport zihenze cyane biri mu kintu cy'imbogamizi mu gukorana n'abantu cyane ikindi kiri cy'imbogamizi cyane icyo bita skills ni ikintu kigoye cyane ndetse wenda se navuga ko na skills education iri ibyo mbega reba umuntu aba ashaka gushyiraho ibintu usanga mu capacity y'abakozi bashaka gukora ku imprime ibyo bintu biragorana ku buryo usanga ko umuntu ashaka n'undi muntu traininga umuntu gukora ibyo bintu ubihuza ute n'abaruda nawe ubwawe n'izi mbogamizi zikiri hafi cyane ese uravuga ko abashoramari ari bazo bakigihugu nawe ndabyemera natwe kampani yacu turi gukora iri open ku bashoramari cyane nicyo twagamije ibyo watekereje byo kuvuga ngo ibyo warumbye byo kuvuga ngo abantu bakagura imigabane muri kampani ko kampani izamutse nawe ukazamuka natwe turimo turabitekereza ndetse hari n'ubundi buryo bwa dividend ku buryo noneho n'umuntu ashobora kuvuga ati no ndaguha amafaranga miliyoni imwe ngiye ndashaka 5% back every year amafaranga ari granted ariko ari reinvestment ushobora gukora reinvestment nanone kimwe nk'ibyo ngibyo bya golf najya ahangaha nkora stock marketing ngura imigabane muri za apple za microsoft tubona ukuntu bizamuka n'iki iyo myumvire kugira ngo uzabishyire mu banyarwanda muri demokarasi yihuse yawe ntabwo ubona yuko hakeneye ikintu bita training nyinshi cyane ndetse na training navuga ntabwo mvuga kurangiza urwego rw'ama universite ahambaye ahubwo training zibasha kugera ku ntego zawe ntabwo mubona ko harimo imbogamizi zikomeye cyane murakoze cyane hano ikintu twibanzeho kuva kare kose ni pragmatical trainings tutoza abantu ubumenyi ngiro rumva izo skills wavugaga human skills and different technicalities n'amayeri atandukanye mu mikorere y'akazi urumva aho hose twabitekerezeho nibyo byabanze kudutinza twafashe imyaka myinshi kubanza gutoza abantu kubera twasanze bamwe bari nane skirudi abandi semi skirudi abandi skirudi abandi more skillful ubu urumva ni muri uru rwego tumaze gusanga abantu bafite ubumenyi butandukanye abandi bakoresha ibibaraga nta bumenyi
kandi nabyo uyanagira n'ubumenyi na karakinga experience ntabwo nararibonye mu byo akora kuko ntabwo yari yabikorera igihe kirekire ngo agire ubwo bunararibonye butandukanye urumva ngo yihutishe imirimo ye ikindi akabura ikoranabuhanga rigezweho yihutisha serivisi ugasanga ugasanga aho ngaho ibyo byose yutantamauntingiye hamwe ugateranyiriza hamwe usanga ko muri Afurika hakirimo ibibazo byinshi nubwo no ku bindi bice byo ku isi ibyo bibazo bihari ariko mu Rwanda dufite by'umwihariko kuko abantu baracyahingisha isuka gakondo urumva baracyakoresha umuhoro mu gihe abandi baba bakoresha utumashini dukata ibiti abandi ino baracyakoresha amashoka mu gihe iriya bakoresha imashini zihereka ibiti zasaguza zikamenagura ibiti noneho bakabucunga bagakora n'izo kirida hano umunyarwanda ntasha no gukora kirida ntasha gukora igikwasi ntashobora gukora urushinge ntashobora gukora urumva telefone kuyikora biri kure nk'ukwezi ntashobora gukora ikayi na dokiteri na mwarimu wigishirize muri iyo kayi ntasha kuyikora ntasha gukora ikaramu kandi yarasaje abirimo abana nabyo ariko ntabwo skeruzi ziri pragmatiko ngo zevaluwa buri munsi ngo baharanire gukora ibintu by'ubumenyi ngiro imbona nkubone inyumva nkumve babyumviriza ibyo gukora kugira ngo babishyire ku isoko bigemurwe imbere mu isoko ry'imbere mu gihugu no ku masoko mpuzamahanga urumva baracyari kure cyo twatinze twigisha abaturage kuri tere tubigisha politiki nziza imyumvire myiza ya kijyambere yikosora noneho bave mu myumvire ya nyakatsi imyumvire y'amacakubiri ubujiji tugenda turwanya ubujiji mu bantu turwanya ubukene mu bantu ariko turwanya ubukene bwo mu bwonko nibwo bwugarije abantu benshi ku isi none ubukene bwo mu mufuka bwo buhita buhunga y'ubwo mu bwonko buhunze noneho tukarwanya birumvikana n'ubutamenya butuma abantu bakora amakosa bakicuza ugasanga yihutira gusaba imbabazi atarihutiye gutekereza kucyo agiye gukora mbere y'igihe kitarateza impact na consequences urumva ibyo byose nkatwe abaruda dutekereza cyane tukabanza gutoza abanyamuryango bacu abamembazi n'abakuze n'abakiri bato tukibanda ku bana bakiri bato urubyiruko birumvikana ingimbi n'abangavu ntitubaheza n'utwana duto tutoya tutangiye gukubagana tubutoza gukora ibintu by'ubumenyi ngiro niyo mpamvu tubita uturuda duto tutarafata irangamuntu kugira ngo natwe tukure twiyumva muri iyo politike tuyimire bumurunguri noneho n'abakuru bwana bugende bubigana bakuze noneho bo nibakura nabo bazabitoza abana babo mu zabukuru zabo urumva ni muri uru rwego ni umurimo ukomeye cyane icy'ingenzi ni ukwigisha abaturage tukabaha meaningful education n'amashuri yose niyo mpamvu nabanze kwandika n'ibitabo kunandika igitabo cy'inshinga 2020 muri 28 tenses mu bihe bitondaguye 2028 kugira ngo umuntu amenye kuvuga neza tuzabone abasemuzi mpuzamahanga ku rwego rw'isi hirya no hino basemurira abantu mu ndimi zitandukanye noneho tugire n'abanditsi abahanga bazi kwandika neza badategwa noneho ibyo byose noneho babigereke ku bwenge Imana yabahaye ubwo bumenyi niba bugereka ku bwenge Imana yabahaye noneho bazakora akazi k'ibihekane kandi bakore byihute kandi bitavavuna mu bwonko nta kurwara stress kuko ibyo akora abyumva kandi abimenyereye noneho tubazanire n'ikoranabuhanga ry'uburyo butandukanye iritwereretse iriri medium
iriri advanced capital intensive technologies urumva tugende dukoresha uburyo bwose bushoboka twadivansinze iterambere mu buhinzi mu Rwanda twongerera ibiribwa turwanye inzara kandi tuhindure politike zihari nk'ubutaka bagiye babumaza amazu hano bubaka ngo nabakire ubutaka bakabwonona twe turavuga tushaka kubaka inzu imwe ituruka imasaka hafi ni Kabuga yerekeze inyure Remera igende no mu mujyi igere no ku Ruyenzi ni Kamonyi hanyuma abaturage ibibanza byabo uko bingana kuko babifitiye impapuro zabyo z'imitungo yabo noneho imiryango iva mu ngano y'ukibanza cyawe ibe yuwo gakondo none ziri muri cave n'izigeretse hejuru zibe z'abashoramari babaruda n'inshuti z'abaruda abo hafi n'abakure bose tukabaha ikaze birumvikana noneho igorofa yubakwezi igere ku kwezi ni ukuvuga twubake amagorofa birumvikana akarere igorofa imwe tuyituzemo uturere dutatu aka Gasabo ka Nyarugenge na ka Kicukiro noneho mu turere 30 urumva nitugabanyamo gatatu tuzakuramo amagorofa 10 mu gihugu hose noneho abaturage tubatuzemo tubahe ingurane yayo mazu nkuko amazu yabo yanganaga none ahasigaye hose tuhatunganyirize ubuhinzi n'ubworozi bwa gakondo n'ubwa kijyambere noneho tworore gakondo yacu itere imbere tungende tunayivugurura kijyambere na kijyambere zihari z'umwihari ko ubuhinzi nabwo tugende dutunganya imbuto z'indobanure n'iza gakondo byose byitabweho ubutaka tufumbize gakondo kuko hazaba hamaze gusenywa bya bisigazwa by'amazu ubutaka buzera na gakondo z'idodo imboga n'ibiki byose byari byarazimiye bizongera bigaruke tutunganye neza imihandi zaginyura muri ayo magorofa birumvikana security zabihari umutekano mu hagize abaturage bose babakene bagira amazu n'abatagira amazu babone aho gutura muri ayo magorofa maremare birumvikana ni proje nziza cyane tugiye kuzamurira abaturage bahinga kijyambere borora kijyambere amafi ibishanga tubitunganye ho ubusitani ahagana ku mihanda hagati ducukuremo ibiyaga dushiremo amato atwara abantu n'ibyabo birumvikana tushiremo n'amafi tworore twongerere amafi imirire myiza turwanye bwaki mu kiremwa muntu birumvikana mu misozi miremire dushiremo za kebokazi birumvikana imodoka zo mu birere noneho zunganire imihanda yo ku butaka no ku mazi birumvikana tuzane na gari ya moshi birumvikana ibyo byose bizongera transport yo gutwara abantu n'ibintu serivisi zihuta birumvikana haba mu mijyi no mu byaro hose tuzigeze yo tuzisabagizeyo noneho Rwanda turuzamure rubu rwagatangaza bityo rero mu mahanga baturembuze muri Afrika hose Rwanda korwa ba umurwa mukuru wa Afrika na Afrika ihitiba umurwa mukuru wese ariko ubuhinzi bworozi tubuzamure noneho twubaka inganda iziyungurura iby'ubuhinzi n'ubworozi tupakeginga birumvikana ibyo byose kuri nitukora overproduction kandi kuri cheap costs urumva ama costs ni tukigenda tuyakatinga off unnecessary costs ibyo biguzi bitari ngombwa urumva tukongerera gukora manywa n'amajoro amasaha 28 iminsi 7 yose abakozi bashiftinga mu kazi bamwe bakora kuva saa moya ageza saa 6 yitahira ajya kwiga unda musimbura saa 7 ageza saa 12 uyo na wakataha unda musimbura ageza saa 6 za nijoro wakataha unda musimbura saa 7 gakesha uhembwa miliyoni enye muri iyi leta ari
umuntu umwe tuzaranganyemo abantu bane ifaranga rigere ku bantu benshi birumvikana abantu babona imirimo myinshi noneho n'ubukungu buzamuka inganda zizamuka amashuri kaminuza amashuri abanza n'ayisumbuye makuru byose tubizamurira icyarimwe comprehensive plan umugambi urashe bityo rero niko buryo tugiye kugangahura kino gihugu cya Repubulika y'u Rwanda na East African Community na Afrika gutyo ntabwo bizadufata igihe kinini ni ku muvuduko kuko abaruda turi we organized murakoze cyane mbaye nsobanuyeho izo mpamvu kumuba w'impamvu dufite nsohoroyemo nkeya cyane ako nakapera ariko dufite umurundo w'impamvu kandi n'ubushobozi birageretse urakoze cyane umusaza w'abasimi umusaza w'ukuri urakoze ukuntu ikibazo nyamukuru natwe tubona nanjye mbona ari wowe wakibonye cyane kuturenga ngende muto kuri wowe ikibazo cy'ubukene ni ikibazo cyugarije ikibazo cyo kubura amafaranga mu mifuka ni ikibazo cyugarije ariko ibi byose biterwa n'uko serivisi zirahenze cyane burya nagira ngo nkubwire ngo amafaranga y'umwarimu mu Rwanda ntabwo ahenze ntabwo yakagombye kuba amugira umukene cyane ahubwo serivisi mbi abona nizo zimugira umukene cyane izo zirimo transport izo zirimo z'igihe kandi igihe ni amafaranga izo skills zidahagije zimufata igihe cyo kwidokumenta kugira ngo abashe gukora akazi akazi yakagombye gukora amasaha atandatu bikamusaba ko agakora iminsi ibiri bitewe n'uko nta kintu afite mu mutwe urakoze rero cyane ibyo bintu byose ni ikibazo tubona cy'ingenzi cyane cy'ubumenyi buke mu mutwe ariko bwangije serivisi arizo zica serivisi mbi ariyo yica business ibyo ni ibibazo tubona cyane serivisi mbi cyane zituma zihenda abantu cyane mu mifuka kuko birababaje kugira ngo ujye kugura ikiro cy'inyama ufate moto birababaje cyane kugira ngo ujye kugura inyama ujye Nyabugogo ufate moto ya 300 ugaruke moto ya 300 ikiro kigura 300 ubwo ni mpamvu ukigura 300 kandi wakagombye kukigura 300 kiri iwawe hafi muri karitsiye isoko rikwegeye se avuga ngo ndabivugira wenda se mu bantu batuye hirya y'imijyi cyane icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane ubukene natwe tubona ko ari cyo kibazo nyamukuru natwe dukora business nari mfite nk'umu business man rero nk'umuntu ukora business ngira amatsiko yo kubaza abanyepolitike nkawe kandi nk'umuntu uri gukora mu Rwanda mba ngira ngo numve ngo ese ibyo dukora bifite gahunda se bifite abanyepolitike bazabishyigikira se nakunze ukuntu wavuze ukuntu uzashyiraho ikigo cy'imari cyane ikintu cy'ingenzi cyane mu gihugu natwe nibyo turi guteganya ko twumva yuko business turi gukora izakora muri Afurika hose kandi izaba ari iy'abashoramari uwo ari we wese ntabwo tuzaheza buri muntu wese azashyiramo amafaranga ahubwo uburyo bwo kubishyira mu bikorwa uburyo bwo gushushanya izo diagramme uburyo bwo gukora izo investment n'ubwo buryo muri Afurika haracyari ikibazo gikomeye cyane cyo kubona abantu bashyira mu bikorwa n'ubwo buryo myandikire investment ntabwo abantu bafite ubwo bushobozi bw'ubumenyi cyane mu gushyira kubera ko ntabwo twigeze tubigira ese waba ufite aba experience muri ibyo bintu byo gukorana n'ibigo by'imari cyane business zikorana doko abaturage ku buryo bashora mu bigo by'imari cyane waba ufite hari ubumenyi bufite ese hari imbaraga zindi ubifiteho kuko muri Afurika ntabwo bihari cyane birumvikana nka mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu urumva nk'uwiteguye cyane mfite intego irashe ikomeye cyane nitegura guhindura izi politike z'aba banyapolitike bagiye baharanira inyungu zabo bagasigasira imipaka yashinzwe kandi iriya mipaka yari iyo kugabanya abanyafurika rengarenga kugira ngo habemo agahezo nk'aka konvayeri kuri vora igihugu kimwe kibe hariya n'ikindi kibe hariya kibe nyamwigendaho iyo ni divide and rule nidukuramo iyo mipaka hakaba free movement birumvikana gushyira ukizana mu migendere mu mitwarire y'abantu n'ibintu umuntu agatura aho ashaka tukazana favorable political systems noneho tugakuraho unfavorable ones izi zose niyo mpamvu twabanje kwandika ibitabo bya politike tujyege na politike nziza
cy'impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afrika n'icy'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Birumvikana ibyo bitabo bya politiki byiza bishushanya neza politiki nziza yo kugira ngo turusheho kugenda tukora inyigo buraho tugeze tugenda dutunganya twubahiriza n'umuco wabo baturage n'imbara abayisilamu n'imbara abakatolika nimba ari abaprotestanti nimba ari abayehova ni ukuvuga tukagenda twubahiriza imyemerere ya buri muntu itagongana n'iterambere n'ubumenyi n'ikoranabuhanga n'ubushakashatsi kandi tutica n'imirongo y'Uwiteka Imana ibintu yaturaze yaduhaye nitwihe imirongo yo kubihindura ngo tubivunzemo ibintagazi tutazi ko izabyemera kubyakira izatubaza gakondo za nyu n'abahaye ziri hehe abantu usange bamangamanga babura n'icyo basubiza Imana. Tugomba gukora ibihesha Imana icyubahiro natwe biduhesha icyubahiro kandi bizamura ubukungu ku muvuduko muri comprehensive plan not partial plan nk'izi z'aba banyapolitike bakora partial plan ugasanga imigambi nusuritse bakorera imiryango yabo gusa badakorera igihugu cye kubene igihugu bose ugasanga ashizeho nk'ibyiciro by'ubudehe ngo aba nabake ni bake n'abatari wo uyobora ugasanga ntashizeho nk'umurongo uvuga ngo abafite miliyoni abadafite miliyoni sheshatu bari munsi ntibakaje basoreshwa ibyo birayi byabo ayo magi ubwo bunyobwa izo ntoryi bakore bakwakwanye bateze imbere yagurika ari cy'abagemure mu masoko noneho ibintu bisabagire cyane byiyongere noneho prices zo zihita zikatinga makosts tukagerageza kuyagabanya kandi abantu bagakorera muri zero distance ibyo bakora byose bitabako generamo transport costs and communication costs urumva ibyo biguzi bigenda byinkaringamo byiyongeramo nibyo bituma service ihenda gusumbya na product urumva service yakoze ikintu yakoze telefone usanga abakoze telefone bari nk'igihumbi noneho abo bose kandi bahembwa kandi telefone izagura make ugasanga ama services akomeje guhenda twe turaje tukatinge down all the services abantu bose bitabire akazi noneho tubere ku buhinga butandukanye buri muntu ufite impano ayikoreshe gutya na gutyawa umukuru umusaza umukecuru inkumi umwangavu ingimbi n'utwana duto twose abana bava no ku mashuri bose bitabira n'akazi tutangire kubamenyereza n'imirimo hakiri kare n'amategeko ayo ngayo yose bavuga ngo barengera abana kandi babahutaza babagira banebwe ibyo byose ni politiki bagiye bashiraho kandi abana barashoboye abagore barashoboye abasore barashoboye abasaza barashoboye ariko abasaza n'abakecuru bashoboye babatesha agaciro ngo ntabwo bashoboye kandi ari isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato nimba badashoboye kwikorera ibiremereye bashobora kwigisha umuco gakondo n'ikinyabupfura ndangabantu abakiri bato abo bose tukababyaza umusaruro bakabona umwakazi bagashingira n'abakiri bato tukakoresha ubukwe bwo gusezeranya abenegihugu kuri konti ya leta abasore n'inkumi n'ibikwerere n'abasaza n'abakecuru bacikanywe bose tukabashingira kuri konti ya leta bakitabira imirimo hirya no hino nta muntu babana ngo ibi ntibyemewe ngo ibi ntibyemewe wabategetse urababaza ibyemewe n'ibihe kugira ngo abaturage bashoke bakore abapolitisiye ntibashaka kwerekana ibyemewe ibyari byahubwo ujya gukora kangwe ako nikemewe yakoraga yafataga tarongo acuruze n'imineke yizamure ngo ntibyemewe n'intoryi ntizemewe na karoti ntiyemewe amavoka ntiyemewe ibifenesi ntibyemewe kandi ari gukora ibyo ashoboye cyaguwa ntiyemewe iki nikemewe kandi tukiri abero DCs ntituragera ku rwego rwo guhinga imirima ya pamba ngo tugire inganda zitunganya iyo pamba dukora imyambaro twiyambike turacyimpotinga n'amakariso n'inkweto n'amasogisi
urumva biteye isoni n'agahinda ni muri uru rwego rero tugomba kuba abantu bazizutse twikore nk'abikorera u Rwanda turuzamure mu bumenyi na East African Community na Afrika mwese abahanga bose tuzabegeranya nge mfite impano zitandukanye gukorana n'abantu batandukanye bize n'abatariza bafite ubumenyi n'abatabufite noneho buri muntu nizera neza ko afite icyo ashoboye agashoka agakora icyo nta nzitizi nta mbogamizi nta rutangirizi bityo rero tugashobora kubyaza umusaruro n'abakiri bato bagatangira kumenyerezwa gukora bakarinda baba abasore n'inkumi bafite ubunararibonye baba n'ibikwerere n'inkumi bafite ubunararibonye baba abasaza n'abakecuru bakaba inararibonye z'abakuze inkangari inyangamugayo ryahamye birumvikana hano babitsisha ubusomeri niyo ntwaro abategetsi ku isi cyangwa muri Afrika cyangwa nko mu Rwanda bakoresha kugira ngo abantu babagire abasomeri ku ngufu bakene noneho nibakena bajye bababona ko ari aba boss boss ngo babubahe babahe ibyubahiro noneho ibyo byubahiro bitume babakoresha babagira abakozi babo nibirumvikana twe dushaka gushyiraho politike abantu bose babe bashoboye bishobore tureke kuvuga ngo abantu ntibishoboye kuki batishobora kandi hari ubuyobozi bushoboye kuki butabigisha ngo nabo bishoboreshe birumvikana tuzakora byinshi rwose muhumure umuvuduko w'iterambere ry'abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu turaze turakomanga twinjira okay. Urakoze cyane umusaza wa Rapinda ngiye kukubaza utubazo tubiri tw'amatsiko rwose ubona ute nshimye kuvuga ikibazo cy'ubushomeri cyane kandi ikibazo cy'ubushomeri kiri muri Afurika hose cyane haba mu abashomeri b'urubyiruko abarangije amashuri iyo ubona umuntu umunyeshuri atanga miliyoni eshatu mu kurangiza kwiga amashuri ya univerisite cyangwa eshanu ariko akarangiza akicara imyaka icumi ya mafaranga ubihuza ute ubuze ute ni sisiteme iriho kuri iki gihe ni ngombwa kwiga kuguspendinga ni ngombwa gutangira izo miliyoni eshatu ukajya muri univerisite cyangwa kuri iki gihe ubihuje na sisiteme ndavuga mbega kuri iki gihe atari kuri sisiteme yawe ubona ari ngombwa kujya ku ishuri wowe kuri iki gihe ikindi cya kabiri nange kubaza ese ko ubona urubyiruko rugize igice kinini cy'u Rwanda ndetse na Afurika muri rusange kandi aba bantu bakari hagati aba bantu badakora b'abashomeri bakaba ari hagati y'imyaka 20 kugeza kuri 40 harimo abo bantu benshi cyane kandi politike yawe irihuse ariko ni sisiteme izafata igihe kirekire cyane kugira ngo yubakwe bano bashobora gufata imyaka irenga 20 n'urugero bano bantu ukeka ko batazajya bahanuka bakaguha abantu batigeze bakoraho namba kumara ubuzima bwabo bose batarigeze bakoraho urambwira ko nibamara gusaza batazajya bahanuka bakikubita hasi kubera inzara birumvikana na n'ubu bagenda bagwa hasi bamwe baryama ku nzira hano panda gari zikaza kubayora babajyana no kubafunga mu bigongo by'inzererezi mu turere twose 30 izo santire barazubatse urumva barabakukumbye uwo basanze yambaye nabi ntibasuzume kuki yambaye nabi wenda n'ubukene n'ukutega n'ukutasobanukirwa kuki aryamye ku nzira kuki asabiriza kuki abana ari mayibobo ari inzererezi ari vagabondizi ibyo byose ntibasuzume ikibitera baba ari cyo babakiza baba ari cyo babavura urumva ni ukwitorora inyuma ya zero baracyitorora inyuma ya zero urumva biterwa n'imitegekere ni politiki abaturage ntibafite ikibazo bo bameze birumvikana nk'abantu bakeneye kuyoborwa ntibakeneye gutegekwa hano haba ubutegetsi nta buyobozi buhaba ngo abantu baba directing mu bintu gufanya hivi kurutya ako wamurushize kumenya ukamwigisha ngicyo bankundira abantu nuko buri gakoryo kose nzi nimba ari ukoza intebe ako kanya mpita mbikora nkabitoza abantu nimba ari ugukora igitanda ako kanya ndabikora nkabitoza abantu nimba ari ukubaka mfata umwiko nkafata ikamba nkapima nkabereka skills abantu bose bagatangara bakumirwa
nimba ari ukugenda ngenda n'amaguru nkazenguruka igihugu cyose n'amaguru nkabereka ko bishoboka ntakoresheje izo quickest transport means zihuta urumva kandi nkitoza kukoresha imbaraga zanjye noneho abo ngabo wavugaga ko bazarinda basaza ntacyo bigezezeho urwo nirwo rwishe abanyarwanda abanya East Africans n'abanyafrika cyane cyane n'ibindi bice byo ku isi mu yindi migabane itandukanye usibye nk'ibyo bya Washington na hehe ari kugiye mu byaro byaho naho abaturage baracyari mu icuraburindi birumvikana haba niyo mu Bushinwa no muri Aziya hose no muri Europe birumvikana no muri Afrika rero twe ntitugomba kureberera bariya ngo basigaye inyuma twe tugomba gushyiraho politike nziza yihutisha abantu bose abo wavugaga bari energetic bose mu cyiciro cyo gukora cy'urubyiruko n'ibikwerere birumvikana abo bose nibo benshi birumvikana tukabamanura mu kazi bagakora bagakwakwanya tukabatoza gukora cyane njya mbabona hano na abakozi bafite ubushake bwo gukora ariko ibyo gukora nibyo batemerewe ntabwo byemewe urumva ni ikibazo gikomeye cyane ni politike zidindi za Rwanda zidindi za Afrika zidindi ziterambere ry'abantu nubwo buhanga n'abanyeshuri ntibige bagatekinika ngo abantu bigira ubuntu kandi bigira amafaranga kandi menshi none abatayafite ntibige ugasanga dufite abatarize benshi kandi ari abaryi muri make tukagira abaryi benshi abakozi ni bake abari skillful ni bake kurushirizaho urumva batangira primaire ari benshi cyane bagera muri secondaire bakagabanyuka bagera kaminuza akagerayo mbarwa hangana soza bake urumva bo benshi ni ba drop out sinabakandagiye mbahanyanyaze bahita baba ba drop out kuri level runaka ibyo byose ndaze mbi stabilizing mbishire mu buryo noneho icyo kibazo cyose cyerekeranye n'ubukungu tugikemure noneho turusheho kwimakaza iterambere ry'umwana w'umuntu ibitsina byose kandi ntavangura iri ari yose tubigisha ubuyobozi bwo kuyobora abantu n'ibindi bintu byose birumvikana ubumenyi ngiro nicyo cy'ingenzi politike igendanye no gukora icyo umuntu afitemo impano ashoboye yumva ko yashobora cyane akaba ari cyajyamo afitiye talent birumvikana bose bazaze batwigireho abahanga bari ku isi baza hano n'abafite impano nabo bahita bazikoresha bazigisha n'abandi ibyo nibyo bizatuzamura rwose tuba twasobanura byinshi ariko wenda kambe mpini yaho noneho gere kindi ubaze urakoze cyane rwose ufite ibisobanuro byiza cyane ikintu kinshimisha cyane ariko wenda ndaza kukikubazaho nyuma ikibazo cy'amatsiko cyane cyanjye cya nyuma ariko wenda nakoze kuri bano bantu nkunze uburyo bisobanuye ibibazo bafite hose birahari baba bano bantu b'abashomeri badakora ni ukuvuga ngo nta nubwo bigeze bakora nta nubwo bazi gukora biranagoye kubatoza biranagoye kureba umuntu utarigeze ukoraho utazi gukora biranagoye kumutreninga kugira ngo azafate iyo nzira yo gukora nacyo ni ikintu gikomeye cyane nkeka yuko muzashyiramo imbaraga nyinshi cyane mu kwigisha umurimo wo kwigisha umurimo kuko njyewe numva yuko tubaye tudapfa umuntu aramutse adapfa ntabwo ari ngombwa gukora njyewe niko mbyumva ariko kubera ko dupfa tugomba gukora kugira ngo tudapfa ni kubera ko ari ngombwa ariko tubaye tudapfa abantu numva atari ngombwa gukora numva yuko muri politiki yanyu rero ikintu cyo kwigisha umurimo cyane wabibuzeho ku masaha yo gukora ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi umurimo niwo utunze abantu ndetse n'igihe no kumenya gukoresha igihe n'umurimo ariko nkivuga ko iki kintu cy'aba bashomeri ubateganyiriza iki uramutse ubaye perezida w'u Rwanda wa miliyoni zigera muri 15 z'abanyarwanda harimo aba bashomeri bangana gutya bagiye gusaza aba bantu bazaba bafite imyaka 60 ntibazaba bagishoboye gukora ntibazaba bagishoboye kujya ku ntago bafite isoko ry'imari ngo bashyizemo amafaranga barabona retirement back nta kintu bafite bano bantu bateganyiriza iki bwana perezida
Murakoze cyane ku bw'icyo kibazo cyiza cy'uburyohe bw'ibihekane cyiza gukuraho akarengane k'ibihekane. Ni ukuvuga twe muri Ruda twagegeniye tuvuga tuti abadafite igishoro cya miliyoni esheshatu bazajya baba bafite uburenganzira bwo gukora badashoreshwa kugira ngo bakore ibyo bakora byose nabikorera iminsi magana atatu na magana atatu mirongo itatu n'itandatu gutyo. Ni ukuvuga agakora umwaka nta muntu umusoresha waramukuriyeho ya ma different costs amapatante ayamazu y'ubutaka ay'ibiki ibyo byose waragiye ubimukatingira. Nk'ubu abakoresha amazi metere kibe zitageze ku ngunguru, ni ukuvuga abo ntituzajya tubasoresha. Urumva ibyo byatuma bagira isuku bakanakora n'isuku aho baba bikazana imibereho myiza. Noneho amashanyarazi abadakoresha inite esheshatu abo tukabakuriraho bakajya bacana bakagira bakaba ahantu heza, noneho bakakora imirimo yabo amasaha 28 iminsi irindwi. Noneho tugenda tugegena buri kimwe cyose tugenda tukuraho amakosti ananiza abaturage. Noneho ku transport costs ishoramari rikaba ari iry'abaturage bose ntiribe iry'abakire bamwe ngo wumve ngo imodoka ni za dodo ngo amabisi ni kanaka nyirazo retiko ngo ni zaka. No, abaturage bose bafate imari ku isoko ry'imari n'imigabane tugure amabisi menshi indege nyinshi imodoka zikenerwa zose imihanda yose mu mijyi no mu byaro hose no mu murwa hose hose ibyo bikoresho bigereyo bigezweyo. Noneho amakosti agabanyuke. Naho hano imodoka bazongereye ibitsira amatike kubera zifitwe na bamwe mu gihe zari zigifitwe na bose makosti yari akiri hasi n'ibiciro biri hasi. Noneho iterambere ryarihutaga ariko ubu umuntu ajya ku ategereza imodoka ubwayo nayo ikamutegereza iyo serivisi yaracumbagiye yarapfuye rwose yabuze abayishingura. Noneho bikagusaba kutega moto moto zikaba nyinshi zibisikanya n'ibimodoka byinshi mu muhanda kandi imihanda barubatse inusuritse ifunganye bigajya biteza impanuka nyinshi. Noneho ugasanga traffic nayo yuzuye muhanda yose iteza ambutiyaze byose ugasanga ni zigzaga ni vegi byose nagatogo urumva byose ugasanga ni bidindiza iterambere. Twe dushaka imihanda tuyagure tuzamure imihanda birumvikana itandatu igerekeranye itanu igerekeranye. Noneho iziremereye zinyura hasi izifite toni z'inkeya zinyura hejuru birumvikana iterambere turyihutishe mu gutwara abantu n'ibyabo mu mijyi no mu byaro no mu murwa birumvikana za kebokazi na gari ya moshi. Urumva nijye uzasinya gari ya moshi kugira ngo ize mu Rwanda na Queen Elizabeth London birumvikana na kontakitinze hirya no hino mfite abantu benshi birumvikana connection izi nyinshi zo kugira ngo mpuze huze amasoko bashobora gudusunikira ibyo bikamyu ayo mabisi ibintu byose twakenera kugira ngo serivisi tugabanye costs amastasiyo y'esanse tuyazane nge mu ropeke esanse amavuta y'imodoka zose negosiye badusukire hano mu gihugu hose. Noneho amakosti agabanyuke peteroli tugabanye imodoka zibone fuelo kuri chip cost fee transport igabanyuke yo gutwara abantu n'ibintu. none usange ibyo byose bizastabilizinga economy bitengamaze ubukungu. Noneho ifaranga ry'igihugu naryo rigira agaciro muri BNR noneho rikubite n'amanyamahanga ritangiye no kukompitinga amanyamerika n'ama pounds n'ama sterlings nandi birumvikana ubukungu ndaze mbutenga maze neza abanyarwanda mbatunganyiriza igihugu birumvikana bavuge ku cyubu buryohe bw'ibihekane butaze kera barafinda batamwemereye koko kurahira hakiri kare kugira ngo dukorere umuti kandi yarawutubwiraga nyamara ariko abanyapolitike bakabitinza bakiraza inyanza
they paid us before years. Niwa dutega matwi akora urumva bakatwirenze ngohe bakatwirengagiza ubwo bagashaka kuduharabika ngo turarwaye kandi aribo bafite ikibazo technical problems. They don't have technical know-how to solve the cases of the citizens, kumva ibibazo by'abaturage ngo babikemure. They are not experimental, they are not pragmatic ring leaders, they are just like the ladies. Nabo bameze nk'abayoborwa. Birumvikana urumva ibyo byose nge ndaze mbishire mu murongo, nzamura ubukungu, amato ayunganire imodoka, n'indege zunganire gari ya moshi, cable cars nazo ziyongere, noneho imihanda tuyizamure, economic infrastructures, political infrastructures, social infrastructures. Birumvikana ibikorwa remezo tubigangahure tubizamure, none ama costs tukirane n'ama costs y'ama products menshi, none ibyo byose ama costs nitukirana nayo tukayagabanya, abantu bazagira well beings, imibereho myiza. Bityo rero nibagira imibereho myiza, amabanka tuyashirireho kwakira amafaranga yayandi yo ku isoko ry'imari n'imigabane n'abaturage badepayo, none amabanka kuko bizi by'ubukungu baba aribo bakora investments bashora ayo mafaranga bizi by'ubukungu, baba aribo bayakoresha bashireho ba managers n'imishinga bayabyaza umusaruro umuturage nabicayo basa ntibayakatinge, ntusanga amafaranga yawe yaragabanyutse, ahubwo baguhe interest rate accumulative ones, none usange yariyongereye kubera ifaranga ryabyaye irindi. Ariko hano mu Rwanda ubitsa amafaranga yawe mu mabanka, none ugasanga ahubwo barayagabanyize bagenda bayapyeka bayapyeta ngo barakubikiye, ukagira ngo wari ubuza aho yabika. Ubwo nibwo bwenge n'ubumenyi bize kaminuza, nge ndaze nkosore amashuri abanza n'ayisumbuye bige qualitative education, makuru na za kaminuza mbahe qualitative education, education meaningful education, uburere bwuzuye kandi bwuzuza ubuziranenge, hapana ubu bunusuritse kandi butuzuza ubuziranenge. Aho umwana arangiza amashuri abanza n'ayisumbuye atazi kwandika ibaruwa isaba akazi na CV n'umwirondoro uherekeza ibaruwa isaba akazi na kaminuza, nuko bose bakajya muri papetire kwandikisha muri cafe internet, biratangaza. Ibyo byose ndaje abanyapolitike bahugiye mu nyungu zabo, ntibahugiye kuzamura skills n'ubumenyi bw'abaturage n'ubwenge bw'abaturage ngo babuzamure n'ubumenyi babuzamure, tugire productive society, productive population. Twagize the honore eaters, many eaters but few producers, abaryi benshi ariko abakozi ari bake. Urumva icyo kibazo, nge nk'umusaza w'ukuru umunyapolitike mwiza ndaze kugira ngo ibyo byose mbikorere ubugororangingo kandi ku muvuduko, abanyapolitike bose mbaha imyanya bamfashe hirya no hino, baba FPR baba abandi mashaka yose, bose bakorere technique supplementaire nziza cyane, bose mbigisha ubuhinga, nta buhomenyi bafite nta buhinga bafite, ahubwo bo babona ukwezi kurangira bahembwa bakavuga ngo nuko bakora imirimo, ntabwo ari uko amafaranga barya ya kamama, imitungo n'imisoro y'abaturage igendera kamama, abaturage bagasigara bicuresaze mu maso kandi batagira icyo kurya, batagira icyo gukora, bataniga, ugasanga zabukuru zibafashe bataranateganyirizwe pansiyo zabo n'ubukungu buzabaherekeza mu zabukuru. Ibyo byose biteye isoni n'agahinda kuba batarateganyiriza abantu bagagira imisazire mibi, imibereho mibi, aho kugira imibereho myiza. Birumvikana twe nk'abaruda n'abarudakazi twarigase ku ipasi shushe, niyo mpamvu dukorera politike yacu kuri tere, kuko turiyemera turiyaminiya, ibyo dukora turabizi kandi turabyumva turabisobanukiwe neza. Birumvikana muzumve n'abanyamakuru baruda
urubyiruko rwanje bose bakora mu nganza abantu bose bagatangara bakumirwa ugasanga n'abanyamakuru bashaka kwigereranya ku rwego rwa za BBC na VOA na za CNN urumva bagomba gukora imirimo yose bagakora neza batunganya kandi babi intangarugero muri byose kandi babikora nibakwe kandi bakaba inyangamugayo gusa inyangamugayo n'ubunyangamugayo bwahamye byahamye noneho tukagura amasoko birumvikana internal markets and international markets amasoko mpuzamahanga na imbere mu gihugu birumvikana tukongerera exports nyinshi tuka importinga few products tukagabanya imports birumvikana byinshi tukabyikorera nk'ibibiriti tukabikora n'umuntu ntiyimportinge gutumiza ibibiriti mu Bushinwa cyangwa ngo aratumize inkweto kandi hano twakabaye inkweto tuzikorera amasogisi tuyikorera imyambaro tuyikorera duhinga amapamba imirima n'amafamu z'imirima y'ipamba tukiyubakira inganda tukikorera iyo myenda tukiyambika noneho tukajya natwe tu exporting cyagwa iyo tumaze kukuramo birumvika tumaze kuyoza neza tuyanyuze mu mashini urumva ibintu birahari ni ukuvuga Rwanda is not poor because is poor is naturally poor no Rwanda is very rich but Rwanda is are the very very poor in their heads therefore I have come to teach them to become very pregnant in their brains birumvikana abanyarwanda ni ntabwo bakenye ukundi bakenye mu bwonko ndaje mbagangahure n'urwanda ntirukenye rurakungahaye kuri byose ariko babuze abayobozi nyabayobozi abasaza bukuri abari mu mpuzamahanga bakosora ibintu byose bakabiha umurongo mwiza udahetamye igororotse birumvikana icyo cyanzanye kugira ngo mbigishe nkore mu nganzo byanga bikunda byanga binoga nicyo bankundira murakoze cyane nanone ku bw'iyo ngingo urakoze nakuruhije rwose nakuruhije murakoze ku mwanya wa mayi w'isaha yose burema nakuruhije ariko nawe mfite rwose ibibazo byari by'amatsiko navuze rwose nireka nzagushakira umwanya ngo uhamagare vuba kandi rwose mubinyemereye nazagumya nkabavugisha ko numva inama zawe ari nziza cyane mu byo nkora nabyo numva ari ikintu cy'ingenzi cya inama mu ibi bintu muvuga bigendanye n'ibyo dukora nanjye nkunga ubukungu cyane mu by'ukuri njye nize ibijyanye n'imibare hanyuma hejuru niga ibijyanye n'amashanyarazi ariko nabashe no kwiga ibijyanye n'ibyo bita psychology of money uburyo amafaranga mubinga around nakunze uburyo bavuze uti abantu bose batari muri 6 miliyoni bazajya badasora ikintu na kimwe haba imisoro ya buri kimwe cyose nagikunze cyane ni mubasha kukigorora mugendeye kubera ko igice kinini kiri munsi y'umurongo kugeza kuri ubu mu Rwanda abantu bashobora kubona miliyoni 6 ni bake cyane ni hafi ya bose nabyo mbona yuko ari ikintu cyiza cyane muramutse wenda se mukereye icyo bita wenda ntabwo njye navuga ni kuri imisoro yose ariko wenda se ku nka sales tax uretse ko n'ubundi sales tax byaba ari ikintu cyiza cyane kubera ko uramutse kuriya abantu imisoro yose kandi ari 70% numva yuko ku bwanjye niko mbyumva ariko mwebwe mufite uburyo mubibona neza cyane ku bwanjye mba numva wenda se haba habanutse abantu benshi badasora kandi igihugu rimwe na rimwe kigomba gukoresha n'imisoro y'abaturage kugira ngo gitere imbere nkaba numva wenda se na sales tax ari ikintu wenda se iyi porogaramu ya under 6 million ni porogaramu nziza cyane ariko igendanye na sales tax mu rwego rwo kwevoidinga samwa inflation ishobora kuba kiri mu gihugu izamuka ry'ibikoresho bizamutse cyane kubera ko burya iyo umucuruzi w'imoto abaturage bafite amafaranga rimwe na rimwe hari igihe yigerezaho nka nayo dok umushoramari yumva ko abantu bose afite amafaranga rimwe na rimwe azamura ibiciro uko abishaka iyo regulation nayo numva yuko ari ikintu wazarebamo cyane iyi 6 miliyoni under 6 miliyoni project ni ikintu cyiza cyane ubona ko cyafasha abanyafurika cyane ku rwego rw'umurimo uciriritse mutoya cyane kuko ni nawo umurimo dufite buriya muri Afurika
arabantu benshi bumva ko kugira amafaranga ari ugushora inganda ari ukujya mu bintu bikomeye cyane ariko bakibagirwa iby'ibanze dufite bakibagirwa gutera igiti cya avoka kimwe ukakijyana ku isoko ariko bakibagirwa umuntu atera igiti cya avoka kimwe sekuru yamutereye akagisoroma akarenda sa icyo kimwe kandi umurima ugihari kandi umurima wawongeramo n'ikindi giti yakujyana igitebo kimwe akajyana bitatu iracyari imyumvire tubona yuko kiguhe mu giturage nanjye ibyo bintu ndabibona ikintu kijyanye na free market cyacyo kintu cyakozaho cyane reka tube turetse free market wenda nkwereke hano muri taxation twagegenye twabaruda tuzasoresha progressive taxation system urabona demand curve supply curve tukuzakoresha supply curve urumva ni progressive taxation system iri ya demand curve ni ukuvuga abafite capital nini capital hano right le mumpagarike afite nka miliyoni 500 nono yo ukavinze gutyo ukagonganisha ku murongo wo hasi usanga abakire babategetse bafite amamiliyoni ntibajya bishura imisoro abakwepa imisoro noneho hagasora abakene noneho nje nzakuraho iyo regressive taxation system nshireho progressive taxation system ibyo bizakimuretinza total revenues birumvikana and taxation biziyongera cyane birumvikana bizaba bizakimuretinga ini euro 24/7 bizazamura bigangahure n'ubukungu komerezaho noneho okay urakoze cyane ndabyumvise ndasobanukiye urakoze uburyo ubisobanuye noneho ndabyumvise neza cyane kandi system progressive system ushaka gukoreza ubukungu neza cyane ko hari n'ahandi zikora kandi bigakora neza cyane ntabwo aho urugero na hano muri Amerika barimo baratora ikintu cy'uko nk'abantu bakora amafaranga make bajya babongera ahubwo amafaranga kugira ngo babashe guhangana n'isoko nacyo ni ikintu cyiza ndetse bakaba bamwe na bamwe bakagukura imisoro kubera ko abakire barakize bafite amatoni y'amafaranga bagomba kwishyura abakire nubwo bakishyura 5% yabo bafite ayo mafaranga yatunga abanyagihugu kandi abari menshi ayo bibye ibyo byo nanjye ndabyumva rwose ku kijyanye na free market ukibona ite iyo ubona isoko ryacu rigifunze cyane umurenge araza akagufungira umudugudu akagufungira ikintu cyose nta muntu mbega nta free nuko twabuze free speech mu gihugu ariko free market cyo ni ikintu kigoye cyane ahubwo mbona yuko ari ikintu kigoye cyane kuba wabasha kuba ufite ubwisanzure mu gukora umurimo free market ikikoze kikagenda upfa kuba wubahirije amategeko ntawe usenye ntawe uje kukuriraho ubutaka ngo akwimeje kugusenyereza nta uje kukukurira hagatema ngo uri gucuruza gutya ngo yakubwira ati dore uri kugacuruza hano wenda hari ikibazo ariko none ugacuruze hano byagenda neza iki kintu kijyanye na free market cy'inzego cyane muri Afurika zivanga mu bucuruzi arizo zituma abakire abashoramari badatera imbere urugero naguha ngo muri mu Rwanda nta mukiri uhari kubera iki kubera ko nta free market ihari kubera iki ntabwo ubuyobozi butuma umuntu agera ku bukire kubera yuko abayobozi bo hejuru bumva ari bo bagomba gukontorora ubwo bukire bw'abashoramari bitewe n'uko free market nayo ihari babategeka ibyo bakora babategeka aho bacururiza babategeka umubare bajyana ibyo bintu bikunze kugaragara cyane hari politike ubibonamo ko iki kintu kijyanye na free market ugereranyije n'iyo dufite ubungubu nta birumvikana muri ruda twagegeniye byose twivuye muzingo urumva impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi byose twakoze ubushakashatsi nzenguruka isi yose nk'umusazi inyangamugayo ryahamye menye ibibazo byugarije sinjya gukora politiki maze gukora case study nziza kandi izakemura ibibazo byose ni ukuvuga abanyapolitiki hano nibo bigarurije amasoko yose bagasha akaba dominating buri kintu cyose amamodoka ndiyo butike ndiyo inganda ndiyo transport yo ku butaka ayigiremo uruhare akaboko karekare iyo ku mazi agiremo uruhare iyo mu kirere agiremo uruhare birumvikana ugasanga ministeri agiremo akaboko karekare muri presidence agiremo akaboko karekare mu mutekano agiremo akaboko karekare misiyo yavuka Sudan cya Centrafrica ngo ndajyayo ngo ndajyana y'abana banye ndajyana inshuti zanjye ngo barama kitu kidogo abo nshira ku rutonde ibyo byose ugasanga nibyo bisenya
ubukungu ni ukuvuga abo bigabije Afrika bigabize ibihugu bakavuga ngo ni ibihugu byabo bwite abandi bakabafata ngo n'abanzi b'ibihugu b'igihugu akakora politike yise banyabuhanga kugira ngo bamwe ababibemo mu nyangire association tumurwanye tumuhashe tumuzahaze bakamenesha abakire ngo batinya perfect competition ko bazabarusha amafaranga kandi bari abategetsi kandi no kwigira umutegetsi utinda ku butegetsi uvutsa izo ngeso zo kumva ko nta wakurusha amafaranga nta wakurusha amazu nta wakurusha estates ibigo by'imari bitandukanye urumva ibyo byose twashizweho kuyobora manda y'imyaka itanu umuyobozi akagenda uno agasimburwa n'undi uturere ni mirongo itatu tose buri karere ka Repubulika y'u Rwanda kagatanga umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu noneho tugakenera abaperezida makumyabiri gusa noneho bakiyamamaza bamara kwiyamamaza tugatoranya makumyabiri uko bagiye bakurikirana barutanwa mu majwi noneho abandi icumi bakaba reserve presidents ntitubate kuko bafite skills bafite ubumenyi bwabo noneho aba bakayobora itanu itanu basimburana habaho ihererekanya bubasa amatora tugakora ingunga imwe ni ukuvuga umuntu nayobora manda y'imyaka itanu nidukuba n'abantu makumyabiri tuzamara imyaka ijana n'andi matora yongeye kubaho noneho uwapfa hagati ari muri abantu makumyabiri tukamusimbuza ba bandi ba reserve presidents uko bakurikirana ni ukuvuga ni hapfa nk'uwa gatatu ataragerwaho ubwo ni ukuvuga ntabwo uwa kane ari wo umanuka ahubwo tutora kuri ba bandi makumyabiri n'umwe akaza gusimbura wa wundi wapfu kugira ngo hatabaho perfect competition cyangwa hataba mishari ry'uko bakwicana ibyo byose tuba twarabigegenye by'amashari n'ibiki n'ibiki n'uburozi bakaba barugana bakwicana bapfa imyanya ibyo byose ngo akunda agerweho akunda ategeka Burundi byarinda amakudeta twakura amakudeta tukastabilizinga ubutegetsi ubuyobozi bwiza buhuriweho n'abaturage bose noneho hakabaho ihererekanya bubasha buri nyuma y'imyaka itanu ntihabeho n'ibintu bikakaye bimara ubukungu ngo amasabukuru bizihiza adafite ishingiro aba banyapolitike ya buri hafi buri gihembwe ugasanga inteko ishinga amategeko bara spending excessive re barasesagura extravagant re urumva muri presidence baga nabo bakaya urumva mu basenateri bakaya amagenerali akaya ba meya bakaya ba gitifu bakaya ugasanga hirya no hino bukunga aho niho bwapfiriye noneho twe dushaka tushireho abayobozi umuperezida yo ayobora itanu habe hehererekanya bubasha imyaka ijana na rwose twaba tumaze kuba ku bukungu bw'agatangaza bw'akataraboneka kandi abantu barabonye umutekano baratekanye n'imitungo yabo yaratekanye hehe n'amasivo wars nta ntambara zo gusubiranamo z'abaturage bose bahugiye mu kazi basimburana mu kazi nabisobanuye mu mashifts birumvikana bize n'abatarize bose tukabagegenera akazi bose bagakora tukakikisha ko rwose abize bose bagira icyo bakora n'abatarize bafite impano nabo bakazikoresha noneho n'abasaza n'abakecuru bose tukaba orienta mu mirimo yo gusezeranya abantu no kubatoza umuco mwiza no kubakorera imihango yose y'ubukwe kandi ku rwego rwa buri mudugudu kandi imihango ya gakondo ubukwe bwa gakondo apana ubu busesagura ubukungu ibyo byose ntabwo ari level y'abanyafrika birumvikana ibyo ni umuntu ubukoresha ubukwe kubera afite excess capital capital money and capital intensive technologies birumvikana ni muri urwego tubatoze gushingira ku rwego rwa gakondo bamara n'imyaka icumi tukabaha impamya bumenyi yo ku rwego rwa kaminuza yo kubana neza bakongera indi myaka icumi ikaba makumyabiri tukabaha impamya bumenyi yo ku rwego rwa kaminuza
kaminuza y'ikirenga mukuru rwubaka bityo rero abo bose bikaba umuco akarorero keza kubakiri bato bajya kuzishaka nabo bakashaka bazi ko bazazubakana kandi tukabarinda divorce ahubwo tukabasigasira tukabatoza umuco ndangabantu none abo basaza n'abakecuru inkangari zifite izo diplome bakajya babihemberwa mu kukemurira abazubatse abajya kuzubaka abagiranye utubazo amakimbirane abo bose bakabagira inama bakabatunganyiriza uko bazubaka kuko baba bafite ubunararibonye ubwo bunararibonye bwabo nabwo ni umusaruro ni ubukungu nabwo tukabubyaza umusaruro tugashingira imbere mu Rwanda East African Community Africa no ku isi hose ubukwe gakondo kanani y'abanyarwanda n'Imana ikazatuhembera icyo birumvikana ubwo nibwo bukungu dufite bwinshi tugomba kwitaho n'umuco gakondo Nyarwanda ushobora gukurura ba mukerarugendo bo hafi nabo nabakure zake boka zikabakurura kuko zaba zihari amato yo kubatwara yaba hari indege zihari imihanda itunganya imodoka zihari amamota hari buri kimwe cyose gihari ni ukuvuga ibyo byose byakongerera serivisi n'ubukungu n'ubushoramari ndetse kandi ku bantu benshi icyarimwe kandi bose tukakikisha ko bagiye mu kazi kandi ibyo nibyo byabuze niyo mpamvu twavuze tute aba bagabo badutindiye kuva ku butegetsi twe turahire tubarindira umutekano n'imitungo yabo tuzayisigasira hanyuma twe niturahira tubere kuko tugangahura ubukungu bw'igihugu kandi nabo kubera bafite bwa bunararibonye bakoze tuyite tubashira mu mirimo itandukanye bibyariza umusaruro n'amafaranga bari barabonye nabo tubafate kukabo kutubere kuko yabyazwa umusaruro tubahuze namwe gutyo mufite ubunararibonye ibyo byose babe abashoramari batekanye n'imitungo yabo bahashe iteka nabo naho bitagenze gutyo bazirukanka bayite n'abana babo batatane bamwe bapfe kubera intambara kubera inzara abaturage basubiranamo kubera ingaruka z'iyo politike itari nziza iryanisha igasubiranyama abaturage civil wars zikavuka iyo mitungo bagapfa bakayisiga bagahunga bakabimpunzi naho bagihungiye hose bagahungiye twa mandadari zikabahiga bakabajyana mu bubera bubera beza abaturage nta bubera buhari usanga inkiko zose ari ubucuruzi mu manza gutanga ibirego ugatanga amafaranga ibyo byose inkiko zose tushaka tuzimanure ku rwego rw'umudugudu gacaca zose zijye zikemukira ku rwego aho ikibazo kivukiye ku rwego rwa buri mudugudu abacamanza n'abavoka bose baboneraho imirimo kandi buri muntu agahemberwa hakurikizwa imanza yakijije neza birumvikana aho kugira ngo tubagenere ngo umushahara ku kwezi yaburanisha rumwe cyangwa ebyiri ugasanga we arahembwa gusa nta kazi yakoze ahubwo ibyo byose twagegenye gahunda yuko abo bose abacamanza tuzajya tubahemba hakurikizwa serivisi bahaye abaturage imanza bakizize kandi bakorera kuri tere apana kuba byurokuratiki kuba abanyabiro abirira amafaranga no kuba baheza nguni naba usanga bari mu biro baganira badatanga serivisi biyadi ku matelefone ibyo byose turaje tubice hiteka twe tushireho gahunda buri muntu wese ubutabera bumugereho neza abone ubutabera kandi bwihuse kandi bwiza buri qualitative kandi quantitative birumvikana bwinshi kandi bwiza busukuye bufite isuku n'isukura birumvikana ibyo byose bizakurura ba mukerarugendo tuzongera ingengo y'imari mu Rwanda ziyongera GDP beneri hunike tujye duhunika no muri kigega nyafurika ni na World Bank tubitseyo birumvikana muri kuri konti za leta ziri muri ibyo bigo by'imari mpuzamahanga birumvikana tushaka tugangahura ubukungu bw'u Rwanda na East Africa na Afurika no ku isi hose abashoramari tuwaguke mu mufuka twaguke no mu bwonko bityo rero tusesekare mu kanama k'amahoro ku isi mbatunganyiriza umutekano mpuzamahanga wananiranye byose mbishire ku murongo nk'umusaza w'ukuru umunyapolitike mwiza w'amahoro.
urakoze cyane buri ku kibazo cyose narifite ariko baje rwose urakoze kumpaye umwanya uhagije nk'uyu nguyu ikibazo nakoze cy'amatsiko mu minota nk'ibiri nanisigaranye nyakubaho ubuzima bwawe bumeze bute muri iki gihe birumvikana abanteye babagabo babaribo baneye inshinge z'ubumara ubu ndaribwa inzara zo ku ntoki zo ku mano ndaribwa mu mavi ndaribwa mu rukenyerero ndaribwa urutirigongo ndaribwa mu mubiri hose ya miti binyirukankamo itogoteramo urumva abanteye uburozi bukomeye cyane kugira ngo bankure ku ruhando rwa politiki mfe urusoro ngo banyitse urubozo batyo urumva bari bafite tekinike yo kugira ngo banikize kugira ngo bavuge ngo dore wa munyapolitike mwavugaga ko ari mwiza ngo ni umurwayi wo mu mutwe bansireho ise banyabuhanga kandi bansimuse ku ngufu bafata imiti bayikura muri ribu maze kukora inyandiko no kuzisinyira izo bambazaga ibibazo bazo 28 babiprintinga ku mpapuro 8 bazimpa kubisinya ndabisinya babonye babisomye neza babonye mbasubije neza politike yanjye nziza bahita banshira mu modoka banjyana indera batanga iyo miti ngo bajye bayintera imiti y'uburozi urumva batinye kuyinterera muri ibu bajya kuyifashisha ikigo cy'abaganga kugira ngo babe ariho bayinterera bazavuge ko bamvuraga ko navurwaga ibyo byose ari technique supplementaire yo kugira ngo banyice batyo bankure banikize batyo bankure muri politique abanyafrika bahombe n'abanyarwanda bahombe n'abaturi y'isi bahombe kuko nari narababwiye ngo niba mpomba bazahomba banahombane kuko abandi ntaho bazabageza urumva ni muri uru rego rero bashakaga kwihimura bihore abanyonone nuko bampa banduze birumvikana ariko Imana yakaremye niyikare ikamena kandi niyi nakarinda katarameneke kana karinda kamenetse urumva birumvikana aba banyapolitike dufite nibo badindiza abanyabwenge bakabatoteza bakabahutaza bakabahombya bakabashiraho ise banyabuhanga bakabashimuta bakabazengereza mu manza z'ububera bwabo bubera beza bamwe kandi nabo nyuma bukazahindukira bubabera beza bagahunga babahunga iki ari bo baba barashizeho iyo sisitemu babahunga iki bahamye hamwe noneho izo sisitemu zabo zikabaheraho zibarya urumva ni ukubandoze rwose baranyononeye ariko birumvikana mukomeze kunsengera isi yose nsengere kandi birumvikana no ku isi yose nk'iki kiganiro turi gukorana birumvikana ibyo bankoze byose ntibari bazi ko satelite zibakurikira ni ukuvuga nawe aho ngaho aho uherereye ndimo kukubona satelite zirimo kukwenyereka neza n'ibiganiro tugiranye byose bimaze kwirodinga kuri satelite ntuzagira ikibazo murakoze cyane ahubwo ikindi kibazo muboneka ndi kukubona kuri telefone urubuga rwawe rw'abaruda ni uruhe ukoresha nkoresha yaba Facebook Twitter yanjye bahora bayihakinga kugira ngo bayiteshe agaciro kubera ibiriho ubumenyi bwinshi kuri Facebook urumva ni bara FBS bara FBS ubwo ihita mbona noneho ugahita winjiramo noneho kuyita yo bahora bayangiza buri munsi kongera gufungurwa bundi bushasha noneho no ku rubuga ku mbuga ngari y'abaruda kuri wa@ruda.tk tike ni teacher of Kigali bisobanura teacher of Kigali birumvikana ni wa@ruda.tk okay urakoze cyane vraiment ndishimye kuvugisha ndishimye kandi
birashimishije mu kandi nzagumye mbavugishe ntabwo ndi umunyamakuru nemura business ubundi ushaka kwivira ibitekerezo by'abanyepolitike nkunda inama zanyu ndetse munabi ndetse no gukorana n'abanyepolitike igihe nta kizi ntabwo byatugora ibyo dukora biruzuzanya biruzuzanya n'ibintu by'ubukungu nabwira ko nk'ubu turimo turandika ikinyamakuru kigiye gusohoka kizaba kiri kuri interineti kizajya cyandika ubukungu gusa icyo kinyamakuru kigiye gusohoka n'ibiba kera cyane kizasohoka mu kwa gatanu itariki ya mbere kirimo abahanga benshi abanditsi batandukanye bandika ku bijyanye n'ubukungu ndetse na n'ubu turimo turangaje n'abanyamakuru bandi bazajya batwandikira ahubwo byamenya ko abarabyize niba bose aba ekonomiste nka babiri bakora akazi b'abashomeri se cyangwa se ntabwo turatangira guhemba amafaranga menshi cyane wenda nabikubwiraho duhemba amafaranga makeya cyane ariko abakozi bacu bose barahembwa kugeza kuri iki gihe dufite abakozi bagera muri 35 mu Bugande no mu Rwanda ariko kubera ko ari kampani iri gutangira ni kampani ziri kubuildinga nk'uko buryo uri kubivuga kampani zaje ishingiye ku buhinzi n'ubworozi izatuma abaturage babasha kwembesa tuzoroza abaturage tuzabaha amatungo batuzanire amatungo tuyabagire mu maboce yacu tuzabagurira umusaruro wabo tubashyire mu makodi rumu tubashyire ku isoko online market ibyo byose tuzabifashamo n'ikinyamakuru turi kwandika nicyo kizadukorera isoko cyane ni muri urwo rwego aho tunagushishikariza mu minsi iri imbere rwose kuzajya natwe dusura kuri icyo kinyamakuru ndetse no kucyandika kuko dukeneye n'abanditsi bandika ku bukungu cyane dukeneye abanditsi cyane dukeneye bo mu butumwa turanegosiye abantu b'abadokiteri bazajya badukorera batwandikira inkuru zijyanye n'ubukungu ubushakashatsi se inkuru zimbitse cyane cyane gusesengura ubukungu bwa Afurika muri rusange ntabwo ari mu Rwanda gusa ni ubukungu bwa Afurika muri rusange mbega mu by'ukuri ni ibyo turimo niyo mpamvu numvishe ibyo uvuga cyane ndavugana ariko ibintu turi gukora nibyo barafinda nibyo tica barafinda avuga gusa ariko kwita barafinda tica barafinda avuga igihe cyose wazamuhamagara kumubazaho byinshi cyane kubera ko ibyo twumva twakora iyi investment system uri kuvuga izafasha buri muntu wese niyo turimo twubaka turimo tuvuga ngo tuzayubaka gute kugira ngo ikigo cyacu cyo kubaka kizabashe kubamo abashoramari benshi cyane kandi ba Afurika umuntu ku giti cye kuko twasanze ikibazo gihari ibi bintu impamvu bitari muri Afurika ni ubundi bwoko bwa kolonizasiyo cyane kubera yuko baraturimita kandi burya abantu bose ntabwo twakora ibi bizatuma nihabaho ibigo nk'ibi ngibi bizatuma n'ufite amafaranga atajya kugira ngo ashore bizinesi ahubwo avuge ko kugira ngo ushore bizinesi wenda se mu gihugu kitameze neza reka ashore muri kampani yabashije kugira kuba stable izahangana n'izo leta izakora ubwo buvugizi bw'umuturage so ni nk'ubwo ubwo buryo twabitekerejeho kugira ngo tubashe gukora n'abashoramari benshi cyane nuko duhitamo gukora n'ikinyamakuru kizajya twandikira kizajya cyandika ubukungu kizaba kiri mu ndimi enye webusayiti yacu izajya yihindura mu ndimi enye igifaransa icyongereza ikinyarwanda ndetse n'igiswahili izaba ari mu ndimi enye aho uzajya ushaka gusomera inkuru hose uzajya uyisomeramo niyo mpamvu nagusabaga rwose niba ufite abakozi beza b'abaruta turandika abanyamakuru b'abashomeri rwose niba bafite dufitemo akazi gatanga ko kwandika turabatreninga tukababwira uburyo bazajya batwandikira bakajya bandika inkuru bose kandi bakabona amafaranga nakubwira ko umukozi wacu bahembwa hafi 70,000 twandikira umukozi wa make ahembwa 70,000 urumva yuko turi gutanga akazi gaciriritse ariko byibuze uko tubiteganya muri plan iri imbere turumva ko umukozi wacu azagira mu myaka itatu azaba ageze nko ku rwego rwo kwikuba gatatu y'umushahara ahembwaga cyangwa kane mu myaka itatu iri imbere ngo nubwo rero nari mbiguhamagariyemo kumbwira ibitekerezo byawe narabikunze cyane nkunda umuryango wawe cyane nkunda abana bawe cyane rwose nawe nkunda n'abanyabwenge cyane ndetse n'umudamu wakunda nzi umudamu w'intwari uzi kuvugira umugabo we ni abadamu bake cyane bazi kuvugira abagabo babo nka kuriya ni intambara ikomeye cyane uburyo uritica ugomba kwigisha n'umuryango wawe uburyo bwo kuvuga ni ikintu cy'ingenzi cyane
go reka ndangiza rero nari ndi kuguha details zacu z'ibyo dukora kuko nari kubwiye nitwa Maurice Dusabe nimero yanjye sinzi niba babashe kuyibona niyo ngiyo mubinyemereye n'ikindi gihe wenda nazabavugisha kandi nanjye ndahari hagize n'inama zindi nanjye mu mujyanama rimwe na rimwe mu bintu nakeneramo nanjye ndahari rwose ndabibemereye ndetse n'ikindi icyo ari cyo cyose ndetse n'indi sapote yose yakererwa mu buryo bushoboka bwa buri bwose murakoze rero cyane kandi abarafina rwose nishimiye kubavugisha kandi nzakomeza kubavugisha ariko kuri icyo kintu cy'abanyamakuru niba ari cyo kimbiraho niba hari abantu nk'abo ngabo uzi ushobora kudufasha mu myandikire n'iki nabyo byaba ari ikintu cyiza cyane nyine iyo tumaze kuba traininga hano twe tuhita tuba diployinga mu kazi ku isi hose niyo mpamvu uzajya wumva nkure uvuga ahagaze Sudani uhagaze Washington uhagaze China uhagaze London ni ukuvuga bagenda bahabwa amatasikisi atandukanye kubera tukiri mu mpinduramatwara ntabwo twari twabaha umurongo ngo wenda tugeze muri leta noneho tubasapurayinge natwe na n'ubu tuba tugitraininga benshi cyane kugira ngo bashobore gukora imirimo neza kandi kiporofeshonali kimwuga birumvikana ariko birumvikana mu minsi iri imbere nzajya mbakusanya birumvikana mpite nko connectinga nzajya bizaba bishoboka nk'uko tumaze kubona imirongo yo guhuriraho nta kibazo abahari byose birashoboka tuzareba uko tuzabigenza mu bihe biri imbere naho ubu ngubu turi ku rugamba rukaze cyane buri muntu afite tasiki aba yarasinyiye icyate ikivi aba yari yemeje gukora twamutumiye kugira ngo bese imihigo byanga bikunda byanga binoga abaruda n'abaruda kazi nta mikino usanga n'akana k'akaruda cy'akaruda kazi nako gakwakwanya ku ikoranabuhanga kafata hasi no hejuru kabamo hagati muri pavoma na purafo birumvikana ni muri urwo rwego iki kiganiro tugiranye ntibizagutungure kukibona kuri satelite ya cyaro ya cyaprodinze ku isi yose nibyo usanzwe usanzwe nkunda gutinya nkunda kuzinya kugaragara cyane nta mashusho azagaragara nta mashusho azagaragara tuba twakatinze yerekana amashusho igice kimwe ariko kubera ibanga ry'umutekano w'abantu ariko ku izwi nta muntu ushobora kuyoka amazina amazina nta kibazo abitirirwa batyo ni benshi cyane nta mpungenge ko atari ibibazo bibi ahubwo n'iby'iterambere rya bose kuko uri umuhanga nawe nibwo buryo uzanahita ubona abatekinisiye bankomotseho wenda barayiyo hirya no hino mu minsi y'imbere uzajya ushyiraho ni nomero yawe ya telefone n'inkoranyambaga yawe hanyuma urumva imbuga ngari yawe webusayiti urumva bagukurikire ahubwo uzajya ubona bakwigeraho cyane kandi beza bingira mu maro urakoze cyane nagushimiye cyane nawe utari rwose kandi nimero yanjye wayibonye nanjye yawe ndayifite tuzagumya tuvugane rwose kandi ndabakunda cyane nkunda abatanga ibyo mukora politiki yanyu niyo dukeneye niyo abaturage bakeneye bose kuko turizi twaruhukiyemo afurika yacu turayizi tugomba kuba kinyafurika turi abanyafurika tugomba kuba mu buzima bwacu nibwo bwacu nibwo witeka duhayirunze gukunze kubivuga tuwiteka tugenda kuko tugenda munsi y'uwiteka nanjye ndabyemera mu Imana cyane ngaho rero mumbabare mbashimire cyane kandi mugire amahoro mukomeze kumugubwa neza hagize ibindi wenda mushaka kuzamvugisha twazajya tukavugana kandi nimushaka no kuzasura aho dukorera mu karere ka Sake rwose muzakubwire nyakubahwa barabyinda turi rwose twazabakira nabyo nta kibazo mukareba aho tugeze ibikorwa byacu murakoze cyane
murakoze cyane rwose kuba mutwihanganiye igihe kirekire nk'iki urumva muri abashoramari koko mpuzamahanga mpuzamakungu bose abaturage mbakanguriye rwose kwitabira ibikorwa byanyu mubigishe ubumenyi n'ubuhinga ikoranabuhanga hafi mu kazi birumvikana ni ngombwa imana ibaturindire ntihagire uzabakoraho nashaka kubakora hazanyirira atakare muri boredere yamwe mukomeze mwikomereze mu kazi kose Yego. Uyu ni Barafinda Sekubo Fred umusaza ukuri w'akataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200